Amahoro, amahoro, amahoro bana banjye n'abayobore, abuzure kandi abasesekareho, abakomeze kandi abahindurire amateka. Amahoro y'Imana nasabe mu mitima yanyu, bityo mushire igishyika kandi mutekanire mu rukundo rw'Uhoraho Imana Umuremyi wa byose. Nimukomere kandi mwakire ibyiza mwagenewe kandi mwateguriwe, kuko nje muri mwe kugira ngo mbasesekazeho ububasha bukomoka kuri Uhoraho Imana Umuremyi wa byose, we wabakunze kandi akabagaragariza byose nta na kimwe abakinze. Yabafunguriye umutima we muziranenge kugira ngo awubicazemo, abavomerera imbaraga kandi abakomereza ineza n'amahoro bikomoka muri we, abagaragariza impuhwe ze z'igisagirane, kugira ngo igihe cyose mumumenye kandi mumenye icyo yifuza ndetse n'icyo ashaka muri mwe. Yabateguriye inzira imuganaho, nanjye nza muri mwe kugira ngo mbakomereze iyo ntambwe. Mpora iteka mbagaragariza urukundo rwanjye rukomeye cyane, kugira ngo mubeho mukeye kandi musukuye. Nimwitegure kandi muhore musukuye imitima yanyu, mwirinde kuyobywa n'ibyo mubona cyangwa n'ibishashagirana. Dore umwanzi yakomeje kunyanyagiza ubumara bwe mu isi, benshi rero batumvira kandi batumvishije ibyo navuze kuva kera na kare, bari kwiruka kuri ibyo bishashagirana, nyamara nyuma y'ibyo ngibyo hari umwijima ukomeye cyane kandi hari amarira n'agahinda. Bana banjye nkunda, nimwumve kandi mwumvire ijwi ry'Uhoraho Imana ribahamagara umunsi ku munsi. Uyu munsi nimutabaze impuhwe za Nyagasani, kugira ngo Data ace inkoni zamba yururutse ububasha bwe, bubabarira benshi kandi bukiza benshi ibicumuro byabo. Nimusabire impuhwe abanyabyaha b'isi yose, kugira ngo babashe kuzakira kandi ububasha bwa Data bubashe kubarokora. Uburakari bw'Imana bururutse kandi buzuye intumva, buzuye abanangiye umutima, abanyagasuzuguro, ab'ingeso mbi, ndetse n'abandi birengagije nkana gushaka kw'Imana. Buje cyane cyane gukuraho akarengane, kuko isi ikomeje kuba mu ruvuyango rukomeye cyane. Benshi barayobye, baratana, baratandukira, bakomeje kuyoboka umwanzi mu buryo bukomeye kandi bukakaye. Bakomeje gutsikamira ibikorwa by'ijuru mu buryo budasanzwe, kuko bakomeje agasuzuguro bakagaragaza ko bihagije mu bikorwa. Bigize abahanga n'abanyabwenge ndetse n'abashishozi, bashishoza ibidashishozwa, bishyira hejuru, bazamura intugu, barakabya. Bakomeje kumva ko ntacyo tuvuze imbere yabo, ko benshi bakomeje kugaragaza agasuzuguro imbere ya Data, nabo naje nsanga bakaba bakomeje kwigira nabi mu gupfobya ijambo ryanjye ndetse no gusibanganya ibimenyetso bimwe na bimwe nagaragaje mu isi. Naje mu isi mbakunze, nkigaragariza benshi, nicishije bugufi, niyoroheje kugira ngo mbabere icyambu kibambutsa, mbabere inzira nziza ibaganisha kuri Data. Naje muri mwe mbazaniye ibyiza, nzanye na Jambo, ariko benshi ntibamwakiriye. N'abanyakiriye byageze hagati usanga batangiye gutesha agaciro icyo navuze. Hasigaye mbarwa bazi icyo navuze muri bo ndetse n'icyo nasabye muri bo, kuko uko iminsi igenda iza ikagenda isimburanwa, niko benshi bagenda bibagirwa cyane. Nyamara icyo navuze ni icy'agaciro gakomeye. Nigaragarije i Kibeho, nza mbasanga, mbereka icyo nifuza n'icyo Data yifuza muri mwe. Nabasabye gusenga, kwicuza no kwisubiraho, ngo mureke ikibi mwakire icyiza, kugira ngo amakuba abugarije atabageraho. Nabonaga isi iri kugenda irembera igwa mu rwobo. Ntangariza isi yose nti: "Nimumenye icyiza mugikore, mwirinde ibikorwa by'umwijima, kugira ngo umwanzi atabivugana kandi atabayobya." Basuzuguye icyo navuze, kuko icyo nari mvugiye i Kibeho si Abanyarwanda gusa nari nkibwiye, ahubwo nari nkibwiye isi yose, kuko nabonaga isi iri kugenda igwa mu rwobo kandi ijya mu mwijima ukomeye cyane. Abanyumviye ni bake, ndetse n'abashatse kumva icyo mbabwiye ngo bashyire mu ngiro babatesheje agaciro, abarusha amaboko barabarwanya byimazeyo koko, bityo batesha agaciro icyo navuze, ariko kandi ntibatinze kubona ingaruka. N'ubu rero, bana banjye, ndongeye ndababwiye nti: "Nimwihane, nimwisubireho, nimwicuze, nimusenge ubutaretsa, kugira ngo isengesho ryanyu ribabohore ku ngoyi y'umwanzi. Dore amakuba aziye isi yose, umwijima ubundikiye isi. Nimuve cyane cyane mu bikorwa by'umwanzi, kugira ngo mumenye inzira nziza. Nyamara ibihano biraje kandi biziye buri wese utumvira, biziye buri wese unangiye. Bihereye mu bakomeye, mu biyita abahanga n'abanyabwenge, ariko kandi batazi Imana. Kumenya ubwenge nyakuri, kumenya ubuhanga nyakuri, ni ukumenya Uhoraho, ukamumenya kandi ukamukunda, kandi ukita ku byo akubwira, kuko ibyo wakora byose, ibyo wakwita byose, utazi Imana ntacyo bivuze, kuko nyine icyangombwa cy'ingenzi uba wakibagiwe. Tuje muri mwe mu buryo bwuzuye, kugira ngo tubasobanurire kandi tubahishurire byose. Sinifuza ko mutungurwa, nyamara benshi biranga mugatungurwa, umwijima ukababundikira mukawitiranya n'urumuri, urumuri rwaza mukarwitiranya n'umwijima, kuko umwanzi yarangije kubahuma amaso. Nimukanguke burakeye, bana banjye, nimukore inzira z'ikigendwa, nimube maso, igihe ni iki ngiki. Dore umwanzi arabasatiriye cyane, ari gukora yihuse kugira ngo agire abahitana. Nyamara turi mu rugamba rukomeye kandi rutoroheye benshi, kuko turi kurwanya umwanzi twivuye inyuma. Mwebwe rero abakimubundikiriye, mwebwe mwumva ko mugomba kumuhisha, mukumva ko mutagomba kumusohora mu buzima bwanyu, tuje mu buryo bwuzuye, mu isuku idasanzwe, twururukanye umukubuzo ukomeye cyane. Tumanutse mu nkuba zesa, mu mirabyo, mu mutingito, kugira ngo tugaragaze imbaraga zacu zikuraho ikibi zikimika icyiza. Ese wowe uhagaze hehe? Uri kugana hehe? Urerekeza hehe? Uruhande rwawe ni uruhe? Twababwiye mu buryo bworoheje ntimwumva, tubabwiza ururimi kugira ngo mwitegure ntimwumva. Benshi ngo mutegereje ibikorwa, ngo nibyo bizatuma muhindukira mugaruka, nibwo muzamenya ko ububasha bw'ijuru buhari. Nyamara ibikorwa byacu bizabagora kandi bizabatera ubwoba. Nyamara nabyo byaratangiye, ariko nabwo ntimuri kubibona. Benshi turabakoraho, tukabereka imbaraga zacu kugira ngo muhinduke, tukababaza mu buryo bukomeye, tukabacishaho umunyafu kugira ngo mugaruke, ariko kugira ngo mudaseba mukereka abandi ko hari icyo ibihano bimurimo kiri gukora, nyamara ari mwebwe muri mu makosa akomeye cyane. Nubwo rero muri guhanwa, mucishwa mu bikomeye no mu bikakaye kugira ngo mugaruke mu nzira, dufite n'abandi baca muri ibyo bikomeye kubera roho z'abandi. Nimumenye rero gusobanukirwa n'ububabare murimo, n'inzira zigoranye murimo, n'inzira zikakaye murimo, kugira ngo mumenye niba ari ibyanyu mugaruke, kandi niba koko muri kubabarizwa abandi, mubasabire kandi mubatakambire kugira ngo nabo bagaruke mu murongo. Bana banjye twifatikanyije mu nzira ikomeye idasanzwe y'umusaraba, mwebwe mwahawe guheka isi yose, mukayiheka itabizi, mukayitakambira itabibona, nk'uko nanjye mpeka abanduma. Nimwirinde kwijujuta, nimwirinde kurambirwa, nimwirinde kurekura, ahubwo mufate mukomeze, kuko nanjye nkomeje umujishi. Nubwo muri mu nzira zigoranye isi itabona, nubwo mubereye benshi ku rugamba ariko bakaba batabizi, nimuhumure kuko icyo mukora ari icy'ingenzi. Mwazanywe mu isi kugira ngo musabire bose. Nimukomeze rero mugume ku rufatiro, mugume ku gicaniro mwenyegeze, ndi kumwe namwe bana banjye. Aho muri, aho mugenda, imisozi muterera, ukwigomwa kwanyu, ukwitanga, ndetse benshi ntibabibone, bakabacira mu maso, bakabavuma, bakabavumagiza, bakabita ko muri imburamumaro, bakabona ko ntacyo mumaze mu isi. Akazi kanyu mwagahawe n'Uhoraho, niwe uzabahemba, niwe uzabagororera. Mwirinde ko isi yabakomera amashyi, kuko nitangira kubasingiza igihembo cyanyu muzaba mwagishyikiriye. Nta cyiza kitarushya abana banjye. Nimwemere kugoka mugirira izina ry'Imana, nimwemere kubabazwa kugira ngo izina rya Data ryamamare. Nimuhumure, ndi kumwe namwe, kandi mukomeze urugendo, ndabaherekeje. Mbifurije kugubwa neza, mbifurije guhorana amatara yaka, mbifurije ibyishimo, amahoro n'umunezero. Turi kumwe, ububasha bwa Nyagasani nibubatwikire, imirasire ye y'impuhwe ibakomeze, bityo mwumve ibyishimo bikomoka muri Data, kuko abisesekaje ku bamuzi n'abatamuzi, bikaba amahire ku bamwemera kandi ku bamwakiriye mu buzima bwabo. Nanjye ndi kumwe namwe bana banjye, ndabakunda, mbifurije umunsi mwiza, turi kumwe ibihe byose. Ni Mariya Nyina w'Imana, Umwamikazi w'impuhwe nyinshi. Amahoro, amahoro, ndabakunda kandi ndabakomeje, mbambitse urumuri n'ububengerane. Kugira ngo urwo rumuri ruhore iteka rumurikiye bose, kandi namwe rubamurikire rubageze aheza mwateguriwe na Data. Amahoro, ndabakunda, bifurije umugisha w'Imana mu bumwe bw'Imana Data, Imana Mwana, Imana Roho Mutagatifu. Ndi Mariya Nyina w'Imana, Umwamikazi w'impuhwe nyinshi. Amahoro, amahoro.